Ko gutera ivi ubwo. Kamubere keza Nawe gusa, kuko hari igihe karakureba. bijya biza ntibikunde. Ravuyanga nawe karamureba ariko. Wowe se? Ibyo gutera ivi buriya banza ritera. Ruvuya, wemera ibintu byo gutera ivi? Njyewe ntabwo kano gutera ivi kandeba, kandeba no gushaka. Hari umupasiteri w'inshuti yanjye. Nanjye ntabwo kandeba pe. Hari umupasiteri. Ariko njyewe rero kubera ko njyewe umwana bishaka, njyewe hari abantu behe ngo habo ngo hanganzwa bwe ngo umuntu muzaba mubana imyaka yose. Umukobwa nzashaka azahitemo ko mushaka cyangwa azahitemo ko ntishaka. Urabeshya. Ibintu bibiri. Ariya. Niba hari ukuntu noroshya mu mutwe rero, njye mba numva nababaza chérie wanjye. Hari ibintu dukomeza tukabikompurika. Naritera bro, naritera njye. Ako si ivi. Reka kankoza itaha. Ubwo n'igisobanuro muhe. Namurezona nkambwa. Igisobanuro cy'ivi ni Nkambitse impeta mpagaze, hari ikibazo? Yes, iyo mpeta ntiyajyamo. Ariko aramutse abishyegeye nkabona yabiririye, Njyewe umukobwa Turapfukama. Akamwe ati ngewe abakobwa barabikorera, nkabona nawe ati wirira, humura, reka mfukame, uragorwa n'iki? Hari abakobwa Ibyo birakurushya. Hari abakobwa bagendera mu kigare. Wirira, ntapfukama. Abakobwa bamwe na bamwe bajya bareba kugendera mu kigare. Impeta umuntu agushyizemo yapfukamye n'iyo agushyizemo yicaye cyangwa ahagaze, izo mpeta zitandukanye. Ah, yabishyegeye. Pfukama ni icyubahiro uba umuhaye nyine Hanyuma kuba nayimwambika ni agasuzuguro. Ni ikimenyetso. Ako se upfukamye? Iyo upfukamye wowe wabiki? Wabiki ko dukomeza ibintu? Ntabwo ajya ntapfukama mwene. Upfukamye wabiki koko? Ntazapfukama undi utari wowe. Nzapfukama kubera ibihano, ariko ntabwo umukobwa. Hari umuntu wavuze Hari uburyo bwinshi nakubaha umukobwa. Hari umunyamurenge wavuze ngo ariko ngo uko abantu bazopfukamira Imana, ngo bapfukamire n'abana b'abakobwa, ngo si gupfukama. Ariko ababikora, buri muntu wese agira impamvu ye. Ntawe nteye ibuye, nta n'uwo. Nawe judge. Nawe njudge. Opinion yawe biremewe. Raya rero we yarapfukamye. We yarapfukamye. Nibwo bwiza bwe nibwo buryo bwe rwose yabikozemo. Ubwo rero Raya nabitsinda hanze y'ikibuga, nagera mu kibuga abigarure, akore amasefu. Nice. Ega imibanire myiza urayifite? N'umukobwa dukundana. Witwa Carmen. Carmen, abantu bakunze kuvuga ngo turakundana men. Ngewe mbona ari ibintu bya publicité. Naguhaye igitekerezo, reka nguhe igitekerezo. Kimukubite. Urabizi ko ibintu byose, opportunité zose zishoboka, tujye tuzibyaza amafaranga. Yego. Carmen muhurira muri publicité, muba muri mu kazi, sibyo? Ariko mushobora kuva muri kariya kazi murimo, mukaba noneho mukajya mu buzima busanzwe. Partners, mukanashyingirana. Noneho uko ba Dorcas na ba Papi, ariya ni Papi na Dorcas, uko ba James na ba Daniel. Daniela bakoze duo zabo zo kuririmbira Imana, bakava bakanaba umwe. Bakaba umwe. Oya, ni umugabo n'umugore n'ubundi baririmbira Imana, bikabaha amafaranga. Hari akandi kazi bakora se tuzi? Ntako. Nako ngako. Nawe byarangira duo yawe na Carmen, none ari umugabo n'umugore mufite duo yamamaza, ikaba izwi kuri icyo kintu. Ku rwego rw'igihugu, iyo ngingo ku rwego rw'igihugu. mukaba mwarayisoje. Ni ukuvuga ngo MTN yajya gusinyisha, igasinyisha Rugaju na Carmen, iyo couple. Hanyuma uko ureba Carmen rero, ukareba yanyemera ashingiye ku kintu. None se wowe wamwemera ushingiye Wese ku yakwanga ahereye. Yewe, namwana nshingiye ku kintu. Muhemuka. Regani rero mba ibyo bintu ntabwo bibaho, nta muntu ubanza kwipfobya, Oya. abanza ahayipinga undi. Carmen afite ubushobozi bwo kwanga Rugaju. Ahubwo se Carmen we Ntabwo bibaho. yakwanga ahereye he? Carmen we afite ingingo imurengera yo kwanga. Yakwanga Tuzamubaza Mr. rero, ubwo tuzamubaza ejo, reka tuzabaze Yakwanga Carmen. Mr. Seva. Ase muhora Carmen Carmen rero ameze nka ba Ferguson. Uzamura. Ibyo twavuga ya Ferguson na ba Jurgen Klopp. Nabayihorera mu ngendo, buriya akora muri Rwandair, yihorera rero. Ufite impungenge ko ataguha Carmen umwanya. Sara abana ngo nazajya nditekera rero, niyo mpamvu naba agiye kwishyiramo. Carmen. Carmen muravugana, ukajya kumva ngo Umva ndi nkubwire. London, uri London, ngo ndi London, ukajya kumva mu kanya ngo mfite ngo aga flight, ngo ariko ngo ni hafi, ngo ni Nairobi, ngo ndararayo, ngo nzagaruka ejo. Reka ahora mu kirere, kugira ngo umufatishe biragoye. Biragoye. Wanita imatazi mu yamaze kubaka. gufata yamaze gufata na Rwanda yayivo. Ariko ni bwiza rwose. Carmen.